Ariko mwa bakobwa, mureke mbabaze. Iyo muri hano, reba igihe mumaze hano. Nkawe reba imyaka ufite, ushaka indi bere rya gatatu. Reba nkawe umusatsi ufite, ushaka indi misatsi ingahe kugira ngo muzamvire mu rugo? Eh? Ese abantu nanjye nkabazi? Eh. Abagabo rata ntabwo babuze. Ehe. Tuzashaka abasilamu b'ibiririmbiri, tuzajya gukinana nabo. Icyo nshaka ni umugabo ufite amafaranga, nta bindi. Niyo twazana amayibobo. Munzanire umugabo, ariko ndebe ubwo se muzaguma Buba hano? bumeze. Eh? Ukuntu buba bumeze. None abagabo bagiye he? Muri Ukraine? Buza bumeze nk'ubuntu utamenya Kugira ngo ubwo bameze ari. nkawe. Kuri kureba nk'agakarito ariko karimo isamo. Reba uburyo uri kureba, do niko ujya ureba agasiko buriya nta n'urusoni. Ntago, mana yanje, njye simbizi da, simbizi rwose. Abadamu rero mwasanga mubonye umukuru, dore ko sinzi. Mwari muri aho? Ni amahoro. Muje gushaka ni muraho? Mwiriwe neza. Muje gushaka akazi? Umusaza, twari tugize ngo tugire, ariko none mu mwanya wanje nawe wagira. Nta kazi se kari hanze, cyangwa ni ibindi bazanye we? Oya. Oh, oya, oya. Ariko Ibijanye n'akazi ntabwo tubigiraga, ahubwo twari tuje nyine. Twebwe ni muri bwa buryo dukundagamo Nka bya abakobwa bindi bawe. Nka bya bindi mwagiraga mugiye kugira nyine muzatugire natwe tuba abagabo nkamwe. Yego, mana ya Isirayeli! Basi. Urabona. Ubibonye? Eh? Wongera ungese ngaha se. Nabo nabambwiraga. Eh, dore. Yego, mwaguma hada. Zongera. Aba ni abagabo. Eh? Aba ni abagabo. Yego, mana yanje, none se? Atani karibu, atani karibu mwicara. Niyo mpamvu mukunda, ndakunda kuri na ciza rata. Njye nicaraga hasi, ntacyo bintwaraga no kwicara hasi. Aba nibo mwabwira, niko? Wa data waki. Urabona ko ari abarasita. Nyine urabona. Ehe. Rero musaza, amazina ganje agajanye nyine n'ibijanye n'iby'Imana ndagiraga. Uragira. Jewe nabatijwe muri Mpenge. Ntaho rwose, kuko Hano hepfo amazi ganyuraga kari gutemba. Ico gihe nigaga Ni ahangaha. Ico gihe nigaga no mu wa Umanutse kabiri segonderi. gatoya. Reka mbabwire. Niho amazi Yambaye gaba. imikara gusa, ntabwo wamubonye. Reka mbabwire. Jewe nambaye na kositimu muzehe. Ahubwo mbahereza abakobwa banje mwabibanira, ndabibabwiye, ndabibabwiye. Babuze abagabo. Aba bo mwaba mubaretse rwose, njyewe nabivuze, kandi muramvire no mu rugo ahubwo. Ngo tuzaba. None se muze, ko umukobwa wawe namukundaga? No, eh? Jewe ndamushakaga, uyu mukobwa wawe ni mwiza. Ubona nakwemera. Eh, koko mana yanjye. Arega muzehe, ni uko utabimenyaga. Hari ukuntu kera, ibuka cagiye kera mwagiraga mukaja mu rutoki, mukagira mwagera mu ryankandagiro, mukagira n'insina Kaje mu mukabona. Rwanda n'amaguru. None se abo ko ari kera, ubu ni buno. Dore mbese gukira, rero ni nk'agakarito karimo isabune, nta n'urusoni ufite. Ni nyine. Uje kureba umukobwa wanjye, nta gare, nta moto, nta ki. None urabona. Je none ibijanye n'igare, ku kijanye n'igare, ikijanye n'igare, igare ndarigiraga. Urarigi kutarizanye? Ese waje gusura, nashizemo kositimu, reba nateye n'intuza. Igare ararifite, ntajya afite, vuga. Chéri, mbese Vuga. mwereke telefone ubwo natudafite telefone nini. Eh, igare si niki, tuzagura n'imodoka. Hari ni telefone. Nimba ifite yambaye ibi bintu. Banirebagamo. Mana yanjye! Ibi natwe tubibagamo. Ay, Iyi telefone. Reka kuba nshingana. Iyi telefone. Ziba, ziba. Naje murambara nka Wowe pa. wanshinze. Hari ibintu mwambaye nkamwe. Nta kibazo. Mugende, nabirukanye rwose. Byose nanjye mbibagamo. Genda, genda, genda. Bagende, ntabwo dushaka muzaze mwambaye neza. Nsubiza umukono gwanjye ufashe ngo kunsubiza Mugende. Ariko sha sha. Gende, gende. Zamuteye. Mugende. Zamuteye. Byose nibyo byose. Gende muzaze mwambaye Aba neza. bantu ntabwo nababuze, ntabwo nababuze abantu. Puh. Ngo tuzagira. Ese ubwo hazaza abandi nyine none? Icyuki ngiye kugikumva, ni wane icyuki shushu pe nta karamo. Kintu umeze ute? Umeze neza, icyuki? Turabasuhuje. Icyuki, umeze neza? Ibintu ni wanene, ibintu abari kumwifuza wa kintu. Ntazindutse kabisa. Wabonye ko icyuki nta bintu byinshi, ariko wabona ukuntu bari gucanga nk'igi. Twabasuye kabisa. Ni ibintu nk'igi, ariko ibijyanye no kwifunga ni ibintu byanjye. Uzi ko bibagamo biriya bintu njyewe mbibamo gusa. Nshaka ibintu bijyanye na twa ibintu bijyanye nk'ibyo. Bagusimbura. Nk'ibintu nk'ibyo mba nshaka, chéri wanjye. Oya, aka ngaka. Ni nk'ibyo mba nshaka. Aka ngaka. Chéri wanjye, bari kucyanga, ariko urabibona ukuntu bari gutwika, wabibonye? Tugurane nawe. Niyo nkunda nyine. Tugurane. Wese gutaha no gutafunga. Ariko chéri, nyine nk'umuntu umusitari macana gushyira ku cyangwe. Iyi ngiyi iraje kandi. Icyo cyo ndimo. Kabisa. Ariko icyo kiniga cyako kiba kitavuga mwa. Ari kuvugana n'abiwe, kuvugana n'ushaka ubwo. Hari ibindi nk'iki, nta bintu byinshi, ariko nk'iki, ariko urabona ukuntu mbona kamera nyinshi. Urabibona, ariko urabibona. Ine kamera. Inana, urabona ukuntu mba nakwikiye, ariko urabona ukuntu mba nakwikiye. Kuko ndi kubona afite amagambo menshi. Ariko urabona ukuntu mba nakwikiye. Iraje iriya, ariko Ariko urabona ukuntu mba nakwikiye, ariko reba kifungo, baby. Ariko urabona ukuntu mba kibasumba cyane, urabubona, ariko bari cyane. Mutangiye kumfata abana. Mbese twakora ufite ibibazo. Navuze bite sha, komera komera, ni wowe ugarutse n'ubundi. Yawe yawe, ubu ndagenzwamo amahoro, amahoro masa. Ngaho se mbwira, mwana wanjye. Ninjiye muri za gahunda nyine, si wowe wanyemereye ikiraka se cyo gushakira umuntu wo kuzakugurira ibintu? Iyi ngo sha, ngo mbega ni wowe kabisa, ni wowe musore. Kera ibyo bintu ibyo rero nsigaye mbibamo ubu ngubu, mbirimo, narabikoze uko wabinsabye. Amafaranga washakaga nabonye abantu bazagaguha. Ubu ngubu nshaka ahantu baguhamagara bakaza kuvugana, nta kibazo. Bikore se, bikore vuba, bikore vuba na Kenya. Ese ni ibiki? Ntabwo nabibabwiye rega. Ibi ni ibiki? Erega simwabonye ko nijoro mwaburaye? Uretse guhamagara. Mwaburaye, nagurishije ikibanza Twabura, cyawe. ariko ndigaruye ku bantuzi. None murongera kujya ku bantuza? None ubwo none kujya Byagenze ute? Ndababwiye, si ni umubyeyi wanyu, nta ndi umubyeyi wanyu, ni njyewe ufata umwanzuro, nta muri buwufate. None ni ibiki nyine? Ngiye kugurisha. Ibiki nyine? Ikibanza, abana banje. Cyacu. Ngiye kujya mu cyaro. Mwakwihanganye mugatura. Muraza mu cyaro rega, amafaranga Ntabwo najya mu cyaro. Muzahita mugenda. Ubwo nyine, ubwo nujya mu cyaro uzashaka umugabo. Ugurisha iki gipangu kimeze gutya Mwene mujya mu wanjye. Gukorana nabo bazungu. Umva rata, mpamagarira. Amafaranga ganje ukazayabona. Humura, arahari ikibazo. Bazaguhamagarire. Turaringaniza. Ni amahoro. Uringaniza nande? Turaringaniza twese. Kubera ari mu mujyi baraguha menshi, twese urayatanga, twe turaguma mu mujyi. Allô, allô. Reka hamagare. Ni hahandi kwa wa musaza. Namwe sinzi ikibazo canyu, mureke muceceke, ndababwira aho muzaja. Sinjye wabazanye hano, ntabwo ari njye wabazanye hano. None se reba uburyo nambaye, nta muri Menyera umujyi. None. Oya, bibaga nawe ngashaka kugurisha. Ceceke. Ushaka umupira? None. Nta kibazo, ni hahandi ku muhanda heza. Reba bino bijipo wambaye, reba n'uyu ukuntu na bino bijipo. Binini binini binini, aho naho ngaho. Gasa nabi. Turize mu busa. Nari ngiye tutarangizanyije, ariko ibintu bijanye no kugira ibyo tugira. Njye ntabwo arenza 30,000,000. 30,000,000 nizo namubwiye, nta nazirenza, sibyo? Action. Na nyine urabona ibintu byo kugira twebwe tugatwara ariya ahantu hose. Ibintu bijanye 30,000,000 ntabwo turazirenza. 3,000,000 ntabwo turazirenza. 20 cyangwa bisigaye. Kandi nawe ni 20 ya komisiyo. Niba ufitemo miliyoni yawe, ntabwo bitureba. Ntabwo. Ariko twebwe ntitwazakinisha, twarakoze. Rwose ntabwo ashaka kuryaho, akorera mu busa. Nzamubwira atani bato, jewe ibintu bijanye no kugura imari. Amafaranga asigaye ahari. Amafaranga ndagagira, ibintu bijanye no kugira imari jewe. Njyewe ngiraga amafaranga n'ikintu. Barabukenda nsize pe. Ariko ibyo bintu ko nagiye mu shamba n'ingagi ko nabifashe umuto. Barabukenda kize rega, turashaka ibindi, sinjye wabica. Aha ngaha, aha ngaha. Mukomere cyane. Ariko baragukenda kize. Mukomere cyane. Abandi Aha muzehe. Muraho, muraho, muraho. Erega amaze gusaza. Reka ni abakire. Tumeze neza. Mwiriwe neza. Muraho neza. Mukomere cyane. Muraho mwana we. Gahunda se muzehe. Ariko mwana, ndi kubona muzehe amaso atari aka ngaka. Ese ni ubwa mbere mubonye? Amaso Ntabwo twahuriye kwa Nuza. Amaso ntabwo ari kazi. Twari ubu twaje hano twambaye amabodaboda. Mukureye n'icupa. Ego. Uyu musaza. None ko Mukureye n'icupa ariko ko babiyene bagaruka se mwana. Narakubwiye. Muzehe niwe niwe nakubwiraga. ngo bacuruze imyenda muri Niwe muntu nakubwiraga. None si ko ngo ni abageni. Ariko kutamenya abana banje iyo nzu. Noneho naze uje kungurira. Ibi byose ni ibyabo. Bana banje. Bingana gutya. Twita muri byinshi amagambo. Amagambo. None kuba ni kubakunda se abana ba. No kudukunda se. No muze please. Ibintu byo gukuna ntabwo aribyo twaje. Twebwe uko tureba. Twe dukorera mu mujyi. The business. Ariko kutamenya. Dufite company. No muze winca mu ijambo. Narakubwiye. Njye nkunda kubaha abasaza. Iby'abakobwa ntabwo ari Iby'abakobwa ntabwo aribyo twaje. Tuzagaruka n'ubutaha ariko bwa mbere Ariko muzagaruke bana banje. twaraje duca amazi. Muri kano kanya reka tuguhe amafaranga kuko niyo ukeneye kano kanya Barye muzera. Gajya ntugabona. Uragabona muhungu wanje. Nta kibazo bari. Ndabyumva. Ambo, ibijanye n'ikibanza. Ikibanza nta kibazo ndagifite bana. Igipangu. Byose ndabifite byose. Ikiri ku isoko ni iki? cyo muzane impapuro Ni ikibanza, twandikirane. ni ikibanza. Muzane impapuro twandikirane. Impapuro reka Nizere bana ko banje. commission- Muzane impapuro ndi kubona ntuze ari no kumpamagara ngo tugire hariya turi buje kugura kandi kabanza hariya Bana ba. muri muku Se yo mumbwira. Twarakubwiye, twarakubwira byanze. Ambazanira agakayi. Ambazanira agakayi. twavuganye ntabwo Muzizane bana ba. Murabaheye nicyo kibazo. Nyine muzizane njyewe. None se ubundi mwagiye kurinda murya buriya bufaranga bwa banki. reka nawe umwereke Turasubira mu cyaro rega. Kiyagasamba. ikintu cyiza. Ntabwo najya mu cyaro. Ikintu cyiza. Usigare rero usigare rero. Twaraje twiga abakobwa ni abajane bajya kuba muri iriya bisi y'inyuma nje ndayibahaye ariko igipangu cyo ntakiguze isoko twarangije. Nta kibazo. Ngaho murakoze bana banje. Mbo, ibijanye n'ikibanza twabikomfurimye 3 miliyoni muraba muri kariya kanegisi k'inyuma. Ya negisi igera Inyandiko ndangije kuzisohora zose isigaye soma. Aringaniza. Isigaye hano rero uzi gusoma se reba umuntu agusoma reba umwana wawe. Akira tera ikinkumwe sha. Tera ikinkumwe. Nze. Sha. Kena ariko ntabwo ari ingeso bana banje. Oya gukena. Narakubwiye. Ariko muzehe. Muzehe ndakuremeye ndakuremeye uzaje urangire. Umukobwa wawe. Bagere n'aho batugabira kandi barabanza. Nawe sinya hano. Muzehe ayanjye. Reba akanegisi Agabo ndagaguha wa mwana ariko. Agabo ndagaguha. Nawe sinya hano. Ibi bintu wagira ni ibikabaza gino. Wowe ushaka Komisiyoneri agabo ntabwo bashaka se. Ibintu byanyu tubahaye iminsi 15 yo kuba byanyu ariko mushyire muri kariya kazu kari inyuma. Hose.